none nafungurwe nubundi azanyishyure tubaduhaye ukwezi se uko kwezi ubwo azaza tuzabyumvikanaho nacyo oya icyemezo ndagifata nyuma maze kumva ijambo rye ijambo rye negereje we icyo azambwira akimara kugera hanze yego burase we nago wazaburikina mbwira washingiye kuci ujya kurega hari imana Joseph Yongwe muri libu kandi mwari mufitanye amasezerano kwiki cyacu tari penalty anga turi turi ku rukiko rw'ibanze rwa Gasabo ni hano kibagabaga twaje mu isomwa ry'urubanza rwa Harerimana Joseph akunda kwita Yongwe ugiye kumenya bigenze biterero cyangwa se nyuma yabyo ni iki cyabaye anga turi kumenya Pastor Claude imbere y'urukiko ndetse na Fraterine ane Fraterine Paterine yitwa bugingo Fraterine uri muri bareze Apotre Yongwe nawe kubera amafaranga 750 bije avuga ko yamuriye Pastor Claude ukomereze Mwese neze oya ndishimye ranezerekwe ibyo ni amahoro none se ntanezere oya hallelujah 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 I receive miracle I receive miracle Imana ifute PS banza umve bibiri bavuga ngo icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye abo yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana leta ari 19 z'ukwa gatatu 2024 nibwo Yongwe asomewe urubanza aregwamo n'ubushinjacyaha ku rwego rw'urukiko rw'ibanze rwa Gasabo urukiko rw'ibanze rwa Gasabo rwakiriye ikirego ruregamo Harerimana Joseph alias Yongwe aho rwa bwamureze kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya cyangwa se ibyo bita mu gifaransa escroquerie ku isaha ya saa 10:27 n'iminota 27 nibwo umucamanza n'umwanditsi binjiye mu cyumba kiburanisha basoma hasomwa urubanza bose bari abadamu ariko iby'amazina ntabwo byemewe nta nubwo tubyemerewe kubivuga icyangombwa ni urukiko rw'ibanze rwa Gasabo icyaha akekwaho kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya ubushinjacyaha bwaregeye urukiko rw'ibanze rwa Gasabo Harerimana alias Yongwe aho yizezaga abantu akabizeza ibyiza akabizeza ibibi akababwira ibibi aho kubabwira ibyiza ubushinjacyaha bwasabiye Alias Yongwe igifungo cy'imyaka 3 ndetse n'ihazabu ya miliyoni 5 ndetse akazishyura nabo yambuye bose bavugwa muri uru rubanza muri video zagaragaye kuri Yago TV show ndetse no kuri Baraka TV kuri Baraka TV yagaragaje yuko yasengeye abadamu 17 baza kubyara abana bose 17 abo badamu bisa abana babo bayongwe izina Yongwe bisobanuye I degree mini degree kwizera ni nonaha gutanga ituro ni nonaha oya gutaha ni nonaha nyine ni gahunda ni technique urumva gahunda ni technique yabaye hanyuma kuri Yago TV show aho yagaragarije Yago TV show ko yamba isaha ari ikibanza abana biga mu kibanza umudamu we abayeho mu kibanza imodoka agenda ari kibanza Yongwe TV ari ibibanza ibyo byose kwari amaturo ari nonaha ndetse hagaragajwe video yagaragaye aho yabwirizaga mu rusengero rwitwa Foursquare mu murenge wa Kimironko mu kare ka Gasabo mu mujyi wa Kigali kwa Bishop Dr Masengo Fidele aho yabwiraga abantu ngo zanituro ubone umugabo zanituro ubone umugore zanituro ubone visa zanituro ubone permis zanituro uje hanze zanituro icyo ushaka cyose ukibone muri iyo video muri izo video zagaragaye yavuze ko ikibanza yaguze miliyoni cya miliyoni 7 yagihawe n'umudamu yari yasengeye urukiko rushingiye ku ngingo y'110 rurasanga Yongwe yari ivuguruje kuba yemera icyaha kuko nta gato yashyizweho cyangwa ngo akorerwe ikintu icyo ari cyo cyose cyari gutuma yemera icyaha umwunganizi we mu by'amategeko Maître Sadi yagaragaje ko Yongwe nta cyaha yakoze kuko abapasiteri bose basaba amaturo ndetse hari n'abakora ibiruta ibyo Yongwe yakoze mu nsengero zabo Maître Albertina wunganiraga Yongwe yarafite abametere babiri cyangwa abunganizi babiri nawe yavuze yuko urukiko asanga ingingo ya 49 itegeko ingingo ya 40 itegeko rya 49 ndetse n'irya 50 mu manza nshinja byaha
buri muntu wese watanze ikirego arega Yongwe mu bugenzacyaha ndetse n'ubushinjacyaha aho byageze mu rukiko ko buri muntu wese ku rukiko rutashingira kuri ibyo birego ahubwo uwo yambuye wese akumva yaragizweho n'ingaruka z'ubwambuzi ko yatanga ikirego cye ku giti cye akarega Harerimana Joseph Yongwe bityo ko urukiko rutashingira ku bwambuzi bushingiye ku masezerano yaba yaragiranye na buri muntu wese kuko uwagiranye amasezerano n'undi bitavuze ko yamurega mu rubanza nshinja byaha wabyumvise aho turi kugendana hanyuma urukiko rusuzumye rumaze kumva ubushinjacyaha icyivuzo cy'ubushinjacyaha ndetse na Harerimana Joseph alias Yongwe aho yavuze ko yicuza ndetse yemera ibyaha ko aramutse agiriwe amahirwe urukiko rukamusubikira ibyaha ibihano yakatirwa ko yakigisha inyigisho zitandukanye nizo yigishije ndetse hari n'abapastoro bamwe yagira inama mu nyigisho ze bakareka gukora ibyaha nk'ibyo yaba yarakoze niko byavuzwe siko byavuzwe ubwo harimo na Niyonzi oya Niyonzi base wowe se ntaturishe bwira babandi bagende bazana imbago babandi bazana imbago baziguze babandi bazana utugari batuguze babandi bazana amazi gaya amazi arimo gukiza abantu ari technique systeme zabo bazanye z'ubwesikoro hanyuma twagiye Apotre Yongwe yagaragaje ko Maître Sad yagaragaje ingingo ya 49 ndetse n'iya 50 ko yazasubikirwa ko Yongwe yasubikirwa ibihano urukiko rusanga ingingo y'ijana na 74 umuntu wese wihesha ikintu cyundi ahanishwa igihano guhera kuri 5 million zijya mu isanduku ya leta n'igifungo cy'imyaka 3 urukiko rushingiye kuri izi ngingo zose zavuzwe kuva ku mezi 6 kugeza ku gihano cy'imyaka 3 rurasanga akwiye guhanishwa igifungo cy'umwaka umwe ni hazabu y'ibihumbi 250 sorry harero nanditse nabi kubera ko gahunda urumva ntabwo mashini yagenaga ibyishimo nyine byari byamaze kumanuka hanyuma rero katwinjire mu busese mu cukumbuzi bwacu reka tube duhere kuri fraterne gatoya gyewe rero reka maze mabwire ubwo haburanishwaga ejo bundi nagerageje kwishakira ubushakashatsi ngerageza kuvugana na fraterne ari buyu nguyu waturutse mu karere ka Ngororero aho yavugaga ko yabanje guhe ibihumbi 500 Harerimana Joseph Yongwe kugira ngo amufashe kubijyanye no kumukorera indirimbo nyuma yaho ngaza kumwongera ibihumbi 200 ibyo byose byari biri mu nyandiko z'amasezerano noneho ndetse ngo babashije no kugira muri radio umuco aho Yongwe yari yatanze amafaranga kugira ngo babashe gukora indirimbo za Fraterne Fraterne dore ngo witura siko witwa rata Fraterne icyatumye ngaraga Yongwe uko twavuganye dore nguyu ntabwo ndimo ndavugira udahari arahibereye no kutubwira mukanya aratubwira mukanya aragira ati gyewe cyambabaje nka Fraterne nuko nashakaga Potre Yongwe akambwira ngo nzaze ejo naza simubone akanyohereza ahantu ntazi ngo nijyane cyangwa ndebe umuntu runaka ibyo nkasanga byari byabaye ubwesikoro ndamubaza none se Fraterne kwa Potre Yongwe aburana mu rukiko rw'ibanze rwa Gasabo bwa mbere ifunga n'ifungurwa yasabye ikigo cya Yongwe TV n'abakozi ba Yongwe TV bari mu rukiko ko bashobora kuba bakwishyura bakagusubiza amafaranga ye warayabonye ntiwayabonye yasubije katayabonye ko nta n'umuntu wese wamuhamagaye ngamuvugisha hanyuma ndamubaza nti icyifuzo cyawe ni iki ati ya cyifuzo cyanjye ni ugusubizwa utwanjye hanyuma nkerekeza ahandi arambwira ati rero ibize nabi uyimifu sikwambwiye ati uko byagenda kose icyo nshaka ni amafaranga yanjye ntabwo nifuza ko umuvandimwe afungwa saho byarangiriye nakubise n'iburasirazuba mu karere ka Rwamagana mpasanga umudogiteri witwa Safari waregaga Apotre Yongwe ku bijyanye n'imodoka y'inganda yamugurishije yatanze 2,000,000 asigaye 500 ndamubaza nti Apotre Yongwe yagaragaje ko mwagiranye yagiye aguha amafaranga anyuze kuri mobile money ya Harerimana Joseph ayo mafaranga koko waba warayabonye cyangwa ntiwayabonye ati yagiye yatuma buke buke atatwaye amahe ntabwo yanyishyuye atabwo n'utwamaga kugira ngo imodoka yanjye nimwigaraje ndamubwira nduvaro nkubwire upfa kuba wemeye ko yaguhaye none uyu munsi urifuza ko Yongwe afungwa cyangwa atahe ati Imana imaze kumwumvisha nashaka atahe bivuze iki rero bivuze ngo
uwiteka abanye na Yongwe uyu munsi ubu rero ahubwo tubaze Faterine yakiriye te icyifuzo yajambaye na gakote Faterine uyu munsi wa none duhagaranye kuri izi kamera zitandukanye icyifuzo cy'urukiko umwanzuro w'urukiko urukiko ruvuze yuko icyifuzo cy'ubushinjacyaha gifite ishingiro urumva ari mwebwe mwareze mugahagararirwa n'ubushinjacyaha urukiko ruvuze ko ibyifuzo byanyu bifite ishingiro ariko noneho impamvu ibyifuzo byanyu bifite ishingiro nuko Yongwe ahanishijwe igihano cy'umwaka umwe usubitse uzi gusubika icyo ari cyo yemerewe kurenga technique ntiyakambuka i Bugande ntiyajya i Burundi ntiyajya Tanzania nta hantu yemerewe kujya kubera yuko muri gahunda icyo bita ubugenza cyaha hari cyemezo uyu munsi wa none mbese hari ibintu bitameze neza bamurekuye ngaje hanze yitware neza ibintu bigende neza hanyuma urukiko ruvuze ko utishimiye imikirize y'urukiko yagera urukiko witeguye kuregera urukiko ya mbere na mbere ntago amazo ngo yuri wowe wakiye gute yesa shimwe aho amen amen yishimye cyane biranchimishije kuba gose afungwa haleluya ase wangu wowe amuregaga ushaka icyugamije iki nese narak Oye naramureze none nafungugwe nubundi azanyishyure sibaduhaye ukwezi se uko kwezi ubwo azaza tuzabyumvikanaho nacyo mu yandi magambo nacyo akimara kugera hanze atakwishyura oya nagera hanze turavugana ntago abagabo turananiranwa ahari abagabo ni bafabanye bwa mbere se ntwara abagabo atakwishyura jurira oya icyemezo ndagifata nyuma maze kumva ijambo rye ijambo rye negereje we icyo azambwira akimara kugera hanze yego burase we nago wazabura ikintu ambwira bwana Faterine dufitanye ikibazo azaza abura ikintu ambwira bwana Faterine mwagiranye ese mwagiranye amasezerano yuko agukorera indirimbo washingiye kuki ujya kurega hari Imana Joseph Yongwe muri libu kandi mwari mufitanye amasezerano kwica cyacu tari penalty Nashingiye kuki? Nashingiye ko amasezerano atayubahirije. Yari yanditse cyangwa ni mu magambo gusa? Yari yanditse. Yari yanditse. Umuca umwavuka we witwa Albertine urubanza ruburanishwe ejo mundi ntabwo wari uhari. Ntabwo nari yaravuze ngo hari ingingo yadusomeye iyo mu itegeko ry'imiburanishirize y'imanza. Yavuze yuko iyo ngingo ivuga yuko umuntu abantu babiri bagiranye amasezerano umuntu akabura ubwishyu bwo kwishyura ko umuntu adashobora gufungirwa kuko yabuze ubwishyu kubera iki wowe wagiye kumuregera ribu hari habaye iki niki cyatumye mbese wagira ngo ribu mugushyikirize kuba mushatse wari wamubuze byari byagenze bite ubwo nyine nawe urubwishyu nanjye nzamwihorera ndategereje ko azabubura pastor kro kankubazeho nawe sasa ni ukuvuga ngo uri mu bantu Yongwe afungwa washyizwe mu majwi cyane ko amufungisha nabo urabyibuka n'abarahano bose barabyibuka uyi kazi remewe abantu bose barabyibuka ikaze TV remewe abantu bose barebe ku ikaze TV urumva abantu barabyibuka ko washinjwe kuba nawe uri mu bantu bafungisha ngo icyo gihe nubwo mu rutiko bitigeze bivugwaho yego ntabwo ba pastor Claude waba ufite bwo kuba Yongwe agiye kurekurwa agiye kuza hanze kashobora kuza bena nari kurakariye akaba haza bifu hagati yawe nawe ukomeye nkihari kubandi bagenzi bawe ahubwo reka nkubwire uribuka ijambo nakubwiye ejo bundi wambwira ibyo wabwiye singiye oya turi hano ku rukiko nakubwiye ngo iki narakubwiye ngo aba bavuka babiri Yongwe azanye mu mizi iyo abazana mbere hose aribo batangiye urubanza Yongwe ntaba yarageze imageragere siko nakubwiye hanyuma ikindi abantu bavuze se Kokorode yareze Yongwe Kokorode yafungishe Yongwe yagize gute hari zina ryanjye wigeze wumvamo cyangwa zahavuzwemo umugore witwa ngo Niyonzima Deborah wo muri Canada cyangwa bumvise Niyonzima Deborah bari bagirwa bihinduka Niyonzima Korode so yero mu yandi magambo Korode nkunda potre Yongwe nejo mundi warabibonye yaravuze atari ko kwabashumba batansura atusurize madamu siko yavuze ejo mundi rero urabyibuka ko twagombaga kujya no kumusura ku wa gatandatu hanyuma duhura n'ikibazo cyo kujya gutabara ahantu twarabivuganye nge nawe ndetse na zaburishya twari twabivuganye Brazil kubwiye mpamvu rero icyo twavuga twishimiye kuza kwa Yongwe ahubwo ikindi saba abantu bose bemera ijambo ryitwaga idigri mini digi ibihumbi 750 by'ihazabu mu isanduku ya leta habwa ari amafaranga menshi kuko abakunda Yongwe ni benshi ntabwo ari bakeya ikindi kinshimishije
system yakunze oya tumye yo zirenze se ntana wapi nibiko urumva oya ndi tukamuzanye sanga hese birashoboka urumva birakunda rwose icyo twavuga rero muri aka kanya icyo twavuga rero muri aka kanya twishimiye imikirize y'urubanza nishimiye imikirize y'urubanza ubutabera bw'u Rwanda ni nta makemwa buri muntu wese yizere ubutabera bw'u Rwanda urukiko rw'ibanze rwa Gasabo uwiteka aruha umugisha aruhezagire kandi itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda aho riho umunyarwanda wese ubutabera u Rwanda ni rwubahwe murakoze cyane nuko nuko reka tugende oya twerekeje Madrid imageragere murakoze cyane fratere nawe rero ubwigire ingororero niko bimeze